Yagiye nyine, yagiye gake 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 gake. Warimo uvuga ibintu bijyanye na Kigali Natural Hair, ngo babigenza bati Kigali Natural Hair bakora imisatsi mu buryo naturel, urumva, bakagusokoza, bakayigenza neza cyane. Si ubundi wahamagaye Karema, hamagare Kere, maze muhamagare mubwire, muhamagare tumuvugishe. Ntacyo. Hari izo ngo bamwemereye ko ngo bazajya ngo bagira ngo bamutunganyirize imisatsi ngo muri Kigali Natural Hair. Sawa, shyira no teinture se y'umweru. Agateinture nako muri Kigali Natural Hair bagushyiriyemo cyane ba Kereno na Derite na twa twana tw'udukobwa twiza turiyo hariya downtown. Hano gaseke ntazagenda agashyiramo teinture mu musatsi, aretse kunshinyagurira. Ah, musore, reka nkuvugishirize Kerema wawe ushaka, twumve yuko yitaba. Ikontoze, shyira loud speaker. Shyira loud speaker, ntabwo uri gucamo. Shyira gutwi mwumve iciyemo. Iciyemo, twumve ko yitaba cyangwa no gukora imisatsi. Katitaba, sinzi ukuntu byagenze, ariko buriya ni wenda aritaba. Haro? Yego, yego. Yitabye sha Karema. Yes. Salama. Salama. Wumva, uzi ko turi kuri televiziyo? Turi kuri televiziyo. Iyi turi kuri televiziyo, rero nabwira abantu ngo bajye baza ngo mubakore imisatsi mu buryo buri naturel. Karana agahakanara, ntabwo rero mbihakana. Kandi guhakana. Yavuga ngo ntabwo mubikora kandi mwanshyiriyemo agateinture k'umweru. None se ntiwabyumva kara wasebye? Ntabwo nsebye. None se we, Gorizo, ntuzi n'aho dukorera, ntuhazi? Si hano downtown se? Mu muryango wa 19. Muracyari muri wa muryango wa 19? Uri wani 19, hahandi twagukoreye. Mwazagiye no mu 20 bakajya gukora benshi. Arese Kerema, ibintu byo gukora imisatsi mu buryo buri naturel mubigeze hehe, ko njya mbona abakobwa hano mu Rwanda babihagurukiye? Nimwe mubikora cyangwa ni bya bindi byo kutubwira gutyo? Aya papa Gorizo, twe turayikora neza, amavuta tuba tuyafite, buri kimwe cyose. Amavuta muba muyafite, muranayacuruza? Ku buryo umuntu ashobora kuza mukamuha amavuta akazajya abyikora ari mu rugo? Mbwira Gorizo muhereze umukiriya bivuganire. Bavugisha ukuri umukobwa. Umukobwa Gorizo. Nimwe kunda abakobwa. Haro? Umuntu ari kuri televiziyo ni Gorizo. Haro? Oui. Bite umukobwa? Umva, nitwa Gorizo de Kerezi, uranzi? Ntabwo akuzi. Ujya umbona? Very good, thank you. Nari nambwira Karani, uyu muhungu turi kumwe hano, ngo muri Kigali Natural Hair bakora imisatsi neza, wanshyiriyemo agateinture agahakanara. None ngaho mugire icyo mubwira. Ambwira iki se? Umva, mbwiza ukuri, uri muri Kigali Natural Hair nonaha? Uri umukiriya? Yego. Arese koko ibintu Goriza ari kuvuga we n'uwo musore witwa Clement nibyo koko umusatsi barawutunganya, serivisi ibintu ni neza cyane, ibintu byo kutubeshya ngo nuko turi kuri televiziyo? Ntabwo neza. Ibintu biba bimeze neza. Mukavuga mukanya. Wahagera. We ntahagera. Karani ntabwo arahaza, ariko njye nigeze kuhaza. Nanjye nzajyayo bantunganye. Uzazahagere bagutunganya kandi uzishimye. Thank you. Oya, kubisa umuntu utazi wowe. Urabona inkumbaganyi. Urakoze rata. N'abana yarakoze. Thank you. Umwana ameze neza. Kuze, Karena. Karena yagiye. Bye bye. Karema ko urimo kumwita kuze. None kuze. Yari ko nkorana umutwe, ariko agenda ansigiriza ansigiriza ansigiriza, ndarumva ari fresheri. Ibintu ari neza cyane. Ninde ko dutye? Umuntu tubibyana ukuntu uze kuri usanga babona tubonye kuri televiziyo. Arangira guhamagaye n'inkuru yanjye. Tumwitabe. Tumwitabe.